Nzagenda ku bya Vestine mbive imuzi. I give you fucking 5 days. Nkuwadde ennaku 5 wayi 5 days. Je te donne 5 jours. Cyakoze aba bajene barakubabaje, Dumba. I'm so sorry for you. Hamwe n'agahinda. Hari amakosa yakoze, hari ibyamubayeho, hari n'ibyago yagize, n'ibyaha bamukoreye, ariko still kuri njye ndacyamufata nk'umuhanzi, ndacyamufata nka wa mwana nabonye ngomba guha ukuboko uko byagenda kose. Ubwo rero ibyo byarabaye, birangira mbabaje inshuti yanjye, sibyo? Ko wahaye umuntu platform, ko nahaye umuntu ikibazo platform, bafitanye, akavuga ikibazo bafitanye n'amagambo yandi asa naho ari mabi yakoresheje kwerekana nabikuyemo, ariko still icyo kibazo sinagikuramo. Nkibibona namuhamagaye, namubwira: "Bro, wari kumbwira before yuko iyi minsi yose igera." Anyumvisha nyine, numva ko yari afite umujinya n'ibyo yakoze byamaze kuba nyine, nta kindi gikurikira icyo. Impamvu rero ngewe byumbasha nkakubwira gutya, nkakubwira ngo izo nyandiko ngo uzinsomere, ni uko like hari n'abandi bajya banuka benshi, urabizi, ntabwo njya nisobanura. Gusa iyo bigeze ku muntu nubaha, ku nshuti yanjye, naho na yaba yambabaje ate, igihe cyose numva namubabaje ngomba kumusaba imbabazi. Cyane. So Ndumba, I'm Yakubabaye. very sorry, mbabarire. Nageze muri case nanjye ubwanjye ntari bubashe kureactinga mu buryo butari bukubabaza. Ati: "Wowe Emirene Murindahabi, amabanga yawe yose ndetse n'ibikorwa byawe byose bibi ndaza kubishyira ku karubanda. Ibikorwa byawe byose bibi ndaza kubishyira ku karubanda, ndetse nanavuge n'ibyo wakoreye bari abana ureberera, ari bo Vestina ndetse na Dorcas. Nzavuga cyane cyane ibyo wakoreye umugore wa Idirisa." Ayo ni amagambo arimo aravugwa na Dumba ku mbuga ze nkoranyambaga zose, harimo Instagram ndetse na TikTok n'ahandi hagiye hatandukanye, arimo yisararanga avuga ati: "Wowe Irene Murindahabi warampemukiye." Aka kanya rero reka twibaze duti: ese Irene Murindahabi ni muntu ki? Kubera iki abantu bose bamushyira mu majwi? Bigenda bite kugira ngo abantu bose bo kuri social media abenshi babe badacana uwakana Emirene Murindahabi? Uri nka Yago mu mwaka w'2025 ndetse n'2024 n'indi myaka yawubanjirije, avuga ati: "Ndahunze, mpunze igihugu, kandi mu batumye ngenda nawe Emirene urimo, wowe Murindahabi." Iso nta kwanga koko akwita nabi ngo Murindahabi, ati: "Uri Murindahabi koko." None Dumba nawe yasaze, yasizoye, arimo aramanuka agakoza akananwa hasi, agahonda impanga ku gikuta, agashyira inkokora hasi, agakubita amavi hasi, yabaye nk'ibikonjorero, agira ati: "Wowe Emirene ndaza kugukorera agashya." Uri nka Pasita Claude nawe twaramwumvishe ati: "Nintajya muri gereza wowe urajyayo." Ibi ni ibiki Banyarwanda? Ese koko Vestina haba hari ibindi bintu bimuhuza na Emirene uretse kuba abareberera ari manager wabo? Ese ukuri kuri hehe? Ese iyi social media ubundi twabwirwa n'iki ko Dumba afite ukuri cyangwa Emirene afite ukuri? Gusa natereye amaso ku binyamakuru bigiye bitandukanye, ndangije nsanga icyo bari gupfa ahanini bari gupfa G-Taff. G-Taff ngo yarakiriwe mu kiganiro cyakoreshejwe na Emirene, ahasigaye abasha kuba yavuga amagambo atari meza k'uyu munyamakuru wa social media ufite umuyoboro wa YouTube bita MI Empire. Hanyuma se ko naherutse bavuga ngo Dorcas urugo ruri mu marembera, ese koko byo nibyo? Cyangwa byose kari agatwiko ko kugira ngo abakoresha imbuga nkoranyambaga nkanjye bibonere amaviews ndetse batere imbere, YouTube zabo zibe monetize? Aka kanya ngiye kuri Aritube Tech, ntawe ngiye gutunga urutoki. Ndakubwira uko bimeze, nindangiza ngo uterekeremo akavidewo nawe wiyumvire, wihere amatwi. Gusa icyo nakubwira ni uko bari gupfa G-Taff, ahasigaye uri nka Dumba akavuga ati: "Mfite amakuru yawe menshi, ya yandi uzi duhurira inbox nkagutitiza ukabira ibyuya, ugatangira gututubikana mu kabuno." Ati: "Ndaje noneho nyazanye ni hano kuri social media ku karubanda, aho ubuzima bw'abamamaye buri ku karubanda." Ahasigaye nawe bakote, twongere tumanuke twimanukire. Uwo ni Dumba ubivuga. Ngayo nguko rero, ndagushimiye. Niba uri mushya kuri Aritube Tech, komeza udukunde kandi ukande kuri subscribe kugira ngo utazacikwa. Nzagenda ku bya Vestine mbivimuzi. I give you fucking 5 days, nkuwadde ennaku 5. 5 days, je te donne 5 jours. Cyakoze abajene barakubabaje, Dumba. I'm so sorry for real, sorry for that, man. Ngo urimo urihagararaho wowe Irene, urimo urihagararaho, ndagukura akaboko mu mufuka, ndagukura akaboko mu mufuka, kanyoka, ndagukura akaboko mu mufuka. Nakubwiye trailer ndaguhaye, ndaza kuvuga icyakuzanye muri Canada, nkubwire Kamana Yeri gift yaguhaye, ugende ushire umugore we ukuntu byagiye. Ibyo mbanze mbiveho, mbanze mbigeze hariya abantu bumve ukuntu uhemuka, nzamuke ngende ku bya ba Vestina na Dorcas mbivuge.